moya na mirongo itatu z'ijoro aherutse kubera inama kuri tennis club yamwe mu bayobozi b'ikipe ya Apple Football Club barimo baraganira na bamwe mu bantu baba muri mu itangazamakuru bababwira ku rugendo ndetse na gahunda bafite yo kujya muri Mapinduzi Cup. Apple izahaguruka nyuma ya Noheli bajya izanziba azoma kubera Mapinduzi Cup azagenda 27 azagenda 27 ikipe ya Apple Football Club izajya muri Mapinduzi Cup. Intego nyamukuru nuko ubuyobozi bwa Apple burimo burakorana bya hafi n'ikipe ya Yanga Africans. Uribaka ko n'ubushize injira heri saza mu Rwanda Apple na Yanga wabonaga ubushuti bari cyane kuko yajyanaga cyane mu bikorwa bakoze hano mu Rwanda byo gufasha na cyane wa Apple. Yego. Hari amakuru ariko Apple irimo iraganira na Yanga Africans. Yes. Ndetse rikaba binajyaniranye urabizi ko engineer Harrison nawe uherutse gutorerwa kuyobora nyine urugaga rw'amakipe y'ama club ku mugabane wa Afurika. Chairman wa APR ari gukorana hafi n'ikipe ya Young Africans ku kintu bijyanye na expertise. Kuba Young imaze kuba ikipe ikomeye mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba, APR irimo irashaka kubigiraho ibintu byinshi cyane. Niyo mpamvu mu ikipe ya APR bongereye umubare w'abantu bazajya babafasha kumenyekanisha ibikorwa. Media team barimo barayubaka hamaze kujyamo abantu bane. Bane. Ntabwo nabatangaza. Ntabwo ari bangari. Harimo umukobwa w'umunyamakuru witwa Dore. Ni batanu. Bayibanga gute kandi bari gutangaza amakuru. Oya, ntabwo agomba kwandika ngo ubu harimo David Bayingana. Harimo Ruvuyana Nkuru Nziza. Harimo Claire harimo Ardira biza sangwemo harimo Athan Tashobia ndetse na ariko inkuru izo kuri website ni uzandika bagomba nyine kujya task cyangwa inshingano zitandukanye harimo abakorera bushake akabona abakozi ku rufyanga arimo kamembe rwose rufyanga arimo cyaso n'abaze haraniye umuntu nagira gucyo na haraniye so ajya mu mureka kabisa kigera baragiye kujya muri Mapinduzi Cup. Ikijyanye APR no kwipima n'amakipe akomeye azajya muri Mapinduzi Cup kureba ese tumeze dute tuhagaze gute ikipe imeze ite. Mapinduzi Cup niyo izaha ishusho ikipe ya APR uko ihagaze kugira ngo bakore transfer zo mu kwezi kwa mbere. Izahurirana na Young Africans na Simba bazakina bazahura naho rero igiye kwipimira ikazamenya bitera resultat izakura muri Mapinduzi Cup bitewe na resulta izakura muri ayo ma ekipe ya Simba na Yanga zakina nazo zituzuye kubera ko hari abakinnyi ba Simba n'aba Yanga bazabajyanye na ekipe nasionale ya Tanzania n'andi makipe yabo y'ihugu buriya abakinnyi babo barahamagaza mwari mubizi ni nk'ama ekipe B izakina n'abakinnyi basigaye batagiye mu gikombe cya Afurika ibihugu byabo bitahamagaye ariko barimo benshi bro bakomeza uzuye iwabo ntabwo bahamagara n'abakinnyi bazaba barahari ekipe A izabiburamo abakinnyi runaka wenda bitizemo abandi bo muri ba reserve ntabwo yazaga agatera mu makipe hano mu Rwanda kandi abakinnyi baba ikipe ifite nka 25 ntayizareza abakinnyi nk'umunani bazaba muri Simba umwanya mwiza wabonana quick fix ya sejon ta makumyabiri dufite abaye abakinnyi turaburi ihe turaburiye myanya tuburiye myanya nuko APR izagura bitewe n'ibizava muri Mapinduzi Cup kandi twababwiye ko hari umwe mu bakinnyi bamwe bashobora kuzajyana nayo hari umusore bita Kategea Elia muri mukura urumva n'abandi bakinnyi bose bashaka kuzagera APR turi kwiza gukomeye izaba imeze neza cyane iryana
tutse kwa rani bite ni muri faza ubwo nuko gahunda nango aya manota 33 wabonye 2018 2019 muri yo season faza ni bagize 35 baherukaga kugira manota 38 nabwo 2011 2012 urumva ko muri no myaka nubwo furusha abantu bamurenga amanota yabonye na amanota mu byukuri atari bake yokurikijwe kwa peri twaraga no kwitaratsindwa abantu no kwitaratsindwa ni crazy hani yo ni APR mapinduzi kapi zabera Zanzibar ni muri Tanzania right hanyuma ubwo APR izabihari ikipe na Simba ya ikipe ya Rayon Sport tuzarabageza hayo mikino nibigenda neza ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport irimo irashaka abakinyi beza barimo barutayiza murabizi ko banasinyishije uyu musore wo muri w'umunyagineya Arseni Kamara ariko gituma Rayon Sport itari mirandikisha abakinyi turi ku biro bya Rayon Sport mu kwezi kwa 10 murabizi ko ari bwo havuye telefone muri Ferwafa yamagara muri Rayon Sport babwira ko bagomba kwishyura umuntu bita Masud Juma aya mafaranga ya Masud ntago rera yata niyo mpamvu Rayon Sport na ifite restriction Rayon Sport igomba kwandikisha abakinyi ariko yamaze kwishyura umuntu bita ibintu kicyabaye bivuga ideni rya Masud rya Masud si miliyoni enye ni miliyoni enye ariyo n'amafaranga byo kwa nasa icyo cyose cyo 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 ntago bazandikisha abakinyi bashyashya birya myanya itatu ikiza no kwakira umwanya baracyafite umwanya kwandikisha ni mu kwa mbere kandi turacyari mu kwa 12 mu matariki 18 baracyafite hafi ibyumweru bibiri byo kuba babikora ntekereza ko miliyoni enye ni amafaranga make cyane Rayon Sport ku mugati umwe ku ipaki imwe afata ibice 190 muramutse munaguze imigati Rayon Sport bread mukayigura mu bishishikaye iminsi ibiri miliyoni enye yazibona ayo ni amafaranga atatezi bura hari umuntu wambwira ngo muri ibibazo bafite ibya miliyoni nk'icumi yifuje gusesa amasezerano n'ikipe ya Rayon Sport ariko akajyana na Mucyo Didier Junior aho utari kubona umwanya wo gukina avuga ati rwose ntabwo nakicara ku ntebe basimbura cyangwa ntabwo nkeneye gukina urabona nk'umwanya wo kuri gatatu uwaganijuru umuntu yitwa Bugingo Hakimu yarakabye noneho waza ugasanga umutoza aranizera Arsene Tuguma nk'umusimbura wa mbere bivuga ngo umuntu yitwa Ganijuru kuri packing order ni nk'umukinnyi wa gatatu ari kuzamo ntabwo rero yakomeza kubyihangana nakeneye gushaka ikipe kandi sashize abanzagamo yagize no kubona kora muri national ibyo bintu arabikeneye bya bihe byiza akeneye kujyana kina Mucyo Didier Semogo ari Omar kuri we vuzeze yaramurangira mwica ntabwo yashobora gukina hari n'izindi ngufu kandi akaba kadafite karagenda utipanga kijeshi bakakugarika bamwita Rutahizamu watsindiye APR ibitego byinshi muri sezo yashize y'abanyarwanda gusa ataraza abanyamahanga n'umwataka w'igihagararo muremure cyane mfite igihagararo cyiza cyane Mugunga Yves ikipe imwe yo mu ntara mu majyepfo yakandiyeho ikurikije situasiyo itameze neza muri Kiyovu Sport iravuga iti Mugunga Yves nubwo ufite imodoka nziza ya benzi ntabwo ari mukuru sinayivuze abagaje mugerekera majepfo aya mashima ni mukura cyane abagaje mukura yaramushatse ubundi abagaje amagaje guta ari gushaka rutayiza ukomeye yamutekerezaga Mugunga Yves yaravuze ngo sinjora gukina hanga na tatu cyane nyanze na mukura yaravuze ati yibenze yaje yaravuze ati benze yaje njora kuzamukanye barongo princess ma inyarugenge ikintu cyabaye rero iyo sport izi situation ziri gutuma rimwe na rimwe Mugunga tutamubona kuri fed match za Kiyovu kwere bazu kutishyurwa Mugunga abaye muri APR ifite amafaranga imuhemba neza imuhemba kugira Rayon Sport bari kuvuga bati nyamara
nyamara umuntu kwirengagizwa ryaba ribuye ryanzwe nabubatsi Peter Agbrevoro turi gushaka musanze uyu mukinnyi yaduhenda kandi hari n'ikipe yo mu Misiri take my word hari ikipe ikomeye mu Misiri iri gushaka Peter Agbrevoro Champions League.